Jean Fidel wa Yezu retired. Genda uzane. Oya nabagiki masa. Umutoza. Nabanza buryo. Nabanza bagiki masa. Ubanze umwite katremote. Cyangwa ni sisirendre. Ni sisirendre. Ariko sisirendre byasanga biruka cyane. Yaba yiruka cyane ariko ni katremote. Ni katremote. Katremote. Katremote la labe. Katremote. Omunaza ariko katremote ni onana. Kuko nabonye burya cyanga aguruka sinutanga. Rutanga bamwegere bambwire ko kora zitacitse. Rutanga yateye gurutya ndabaza abantu. Makirange sibonye abantu bagira ikibuga bafata utuntu tuzeze nk'uducha kwakora. Nizere ko kora ya rutanga cyenze yacitse. Liverpool yo mu Rwanda ndayibonye ni murewe. Burya ikipe ku mugane burayi. Siyo fana Liverpool, sinyi fana. Ariko icuranga baro nkemera iyo mwizamu. Rayon Sports reka nina kwimeze reka nyigukubitira. Nukwango ulira mwana uburyo arimo arafata Adolf Narisoni Beka wibere hari cyuko yemeza hice cece yiturije n'amagambo menshi Makanza arashaje ariko aravuga ko ndabera ka 35 nubwo ndu musaza 35 banabonye kimwe yakataga buri kanya baguruka cyane hari umutwe wa Yosef mpira Makenzi atareba ubwo muvandimo kuri gatatu Robertson Liverpool iri cyangwa meze kimwe mu mutima wa defense wabita Van Dijk Krama Krama ni jena ni ubu yiyowe hari Shawani Matimpu Samuel kunda agaraga ameza gutyo kwasa nibice agati mu kibuga Blaze ni Fabinho Fabiane urumva Cavalese Blaze urumva ko tunayihuza ari katara ku mitwe mwirekeve barasa abantu bakamwivugira bano mukanye ngiye kuvuga araburundi hagati Jordan Anderson ni gisuka cy'amasa cyajemo ariko rero ko Anderson asigaye avunika cyane bagomba gushyiramo na Bi Keita ngo yareka tuzane James Milner umusaza James Milner nibyo ari maraza ibiki James Milner ni wa Milner hari arashaza meze nka wine ariko asaza ko yashokumeza mbere ko bamusimbuza imbere ndajya mvuga izina ubw'abantu bahije oya ndajya ngufasha oya ndiye kuvuga aho twakwita Sadio Mane muri ya Real Madrid ninde Sara ninde Firmino ni prince kwakira umuntu aho kwakira umuntu umwe abagire batatu kugira ngo nuyu o Diogo Jota uranza naho Firmino Jota Diogo Jota ni kana kap ayo abivuze ariko jamurere naryo heye yayo Diogo Fortino bimeze bite batatu b'imbere barayo bagabanya imyanya ya Liverpool dufite Firmino Sadio Mane na Mohamed Salah bagabanya imyanya oya Jota uriya mutiso munya Cameroon aha onana ninde uriya ni Firmino uriya ni Firmino ntacyo bitwaye aha eh ipefu kusura zana Firmino udatsinda utagikina uva nkubwire Yusuf ni Mohamed Salah wiwabo kutwikira Yusuf ni Salah arasanga pana kumunya wa West Africa akaba onana uramwana prince cyangwa ni ni chapa cyangwa sa Firmino si mu bibyo ngibyo eh Umva nta muntu bahagarika keretse Jean Fidel na Ndengwa turi mu minsi mikuru abakinnyi nabo bagira ibimasa Oyana, oyana none umutekano se mu Rwanda wabo. Ko police ngo bayisindije. Ariko oya abakirinyi bakirina police nibo basinzirije. Atatsiyo. Asinzira abakirinyi bakirinyi. Kubona rutanga ubutuvugana watwaye kuguru kumwe twakora mu ntoki ukundara kwambaye. Rutanga rwose ihangane. Umva mu nakoza. Onana naga ari umuntu wahano ndabakinnye bazi umupira ndabikonfirimye ejo oya kuwa kangahe kuwa gatandatu kuri Noheli Yusuf buraza ashobora kuba wenda ari umusilamu abaroresha ari umusilamu ari kumu Espanya siko bimeze nta kibazo cyanze ajya kuri Boxing Day ku munsi w'Imana nzaza muri match hano Faustino mwana kifoto ndi kumwe na Yusuf n'umuntu umutekera kuri hotel afite itungo muhaye ni karito wake nzi tomato peste azuko mu gaso tomato nzamuha itungo itungo ari ni karito onana onana mutume
ngutume nanjye umere onana onana nacyo nzamuha oya cyane gutuma koje umukinyi wanjye burya ni Yosef cyane sha gutuma eh kuba kugira ngo tuzaje turi babiri uzagende urundi uzaje kwa onana onana se ka abana abari oya onana burya se batnago abana ah baba Yosef aba yamba nokubaha na pass wagira ngo barabana no kuburira amuha pass kugira murera yemeje abantu ndemewe fosinyo kabaye vandimwe eh arambiye ati uwo mugabo yitwa Quatre Moteurs no kunyundo Nibyo nabwiye abantu. Cyawe nuzambira ngo ahise Kigali na police. Niba murere zikubise yari yirwariye ikipe mu Rwanda avuga APR na Rayon Sports. Ziba arizo zatanira ibikombe izingizi zijye zihera abana b'abanyarwanda amafaranga n'abanyamahanga y'ese Kigali bahereze birire bigendere. Naho biragaragara ko ibaze murere zikubita irwaye iri mu bibazo nta mutoza mukuri vite. Jean Vidari changanye kama umutoza none ariko uzutera makona y'iburayi. Yosef amubwira ati noneho haraburamo gake mukubite nka bitatu ku buryo buri kipe aba defenseur uyu mugabo bitatu batushere wa Chelsea ati ngiye kubaka ikipe anyone azaza guhura nayo akafite ubwoba avuga ati ikipe yadusiba ntidukine president wa Rayon zana umutoza buri kipe yose mu Rwanda ijya guhura na Rayon ikabititira ubundi naza n'umutoza ku buryo abakinyi b'umutoza uje bakavuga ngo hwi bawe professor apana wa mureza ikeneye bagatangira kumirimira ariko siyo ikeneye umutoza mu professor tanukane n'uyu nguyu masuje rera isigiye witwa Rumami zana umutoza kuburyo n'amakipe mu Rwanda azavuga ati none kagiza gute ati none bigenze bite abatoza bandi makipe oya abantu umbwire leyo ahubwo bimeze bite muri leyo abareyo aho bari kabaye Uskatara bikomvire barera aho bari bimeza bite Kabaye noneho nagira ngo umenyeshe Faustinho Jean Fidèle wa Yesu retired genda uzane oya nabaga ikimasa umutoza nabanza abaga ikimasa banza wumve abaheno here nubunana uburyo abayobozi b'amakipe n'abatoza bandi makipe n'abakirinyi bazumva umutoza yatangajwe bakagira bati Kabaye bakavuga ati none karabaye rwose iyo ni murera iyitsinze nkubwira ikintu kimwe Rado Max yifanira peri mu busanzwe ibyo birazwi n'urucabana nkafana mukura na Rutsiro nzivana rebyiri nta mureye uturimo ariko turishimye yo murera nta muntu ukurikira umupira utishimye kuko nagiye nakina cyumwa bw'abareyo baryohewe abitwa ba Peter uzi kuvuga inkuru ya Norvege aravuze ati yinaze mu rubura ngo yumvishe ari kubiza igitego polisi kandi abaganga baramubuza kuri mu rubura kandi yararwaye imbeho arimo arambwira ati imbeho yagiye urabizi ko Faustinho urabizi ko iburayi ngabareyo bari babinaze mu uyu ni ubaye mere bitera kakanye ni bitego bitanu ereyo rega nagatuma esombe wiri onana sport ya buri umustari kabaye ni gukomba ubwo apeli numvise atangiye kugenda inganyanganya inganyana za twere dore bimeza bite murera yaje niza n'umutoza professor apana ibyo guhuzagurikana none ni kikubwira ko aho babivagiye mu business nabo yari serie uti gute niba apeli iri kunganyana za itenseri ziri kugayika Niba Pertinda Marine bigoranye ikanganya n'ikipe twa Dorest. Wowe rayo what are you waiting for? Kanguka wake up please. Ni kundi derby genda. Niba umukeme wawe ari gutsindwa nubwo yagutsinze, profit utsinze izo kipe ukubisha ishigara ukubise police. Oya, rayo ndashaka kuyubaka team izajya guhura na Pera Pertitira. Aperi vuga iti hano hantu biragoye. Kuburyo ewana mwubaka ikipe aperi kuburyo izajya yumva ivuga iti tugiye guhura na Berkane aperi yabuze uyu challenge ingano mu Rwanda kuburyo rayo itokeze werekeza ya Kigali na za polisi ko utari kuri level yazo izira zitagira izi za barajezi za za Kigali ifite bamuhajiri muratayira mahara gusa ba Martin Fabrice ba Danu Sengimana yaguze isi ariko murera ipfundikanye ikagutere ikagutera ikindi ikiranyemeje niburane na cyo cyakabiri buri ya rayo ikintu cy'ambere ikoreye abafana bayo
ni shaka igire guti bahaye noheri nubunani gufata ari ubwira cyo nyere Max nubwo arayibahaye noheri nubunani Jean Vidal president w'ikipe birahagije bagira abakinnyi kimasa ntago wikimasa n'igihenda barakira niyi mujya babita igihinda muyaga muguri kimasa cyangwa se bajya bumbogo naho numvise ngo hari igihe ziza bihendutse cyangwa bajye mu bigogwe cyangwa se muza n'ikimasa mubaje cyangwa ubabagira imbogo ariko nazo bakira aho uri mu kinya kagata akwafita amaguru y'inkoko akoza ku nkoko hey. Najyana so